byose byatangiye Shema na Batamuriza bafatanya gufasha abashavuye. Urukundo rutangiye kugabuga ku nkombe z'imitima rutakihishira. Imiryango irabambita impumuro na umanzi ntidushyingirana kirazira. Byageze n'aho urugamba rwenda kubagamburuza. Ko Shema na Batamuriza baje kugaragaza ko urukundo rutimirwa. Iyi nkuru ntigucike. Umuhuza! Sinone yagiye kwita. Yambaye. Mukanye n'umuntu nyine n'abandi bana bishuti bakina hari inyuma. Simone simbona sino wese. Nina nagira ngo mutume n'ihere sahara. Akira. Merci. Ati ndumva umuntu ukomanga. Ni karibu ntiduhemye. Baho yemwe. Urawo gafara? Ni ukumangaga. Ni karibu gafara. Stare. Mbega ni gashema wabiraga? Ee, abayigaragambije ati nyamaze bitavuga. Ahubwo twaze twibaza uwo yakurikije. Ariko banza nawe kera waratinyaga amazi gafara. Mwigeze ni nyamaze. Ahubwo nari nuze hano hari ikingenzi. Agenzwe n'ikintu kitaramaguru yawe se gafara. Nyuma y'uko ubuyobozi bwatanze inama ko ari njye wahabwa umwana, arinje kubamenyesha umunsi nzaziraho kumutwara. Ubwo se twabwirwa n'iki ko bamuguhaye gafara? Ariko rero njye ibyo ntimwabimbaza. Niba mukeneye ibisobanuro muzajye kubaza ubuyobozi. None se ubundi gafara? Ndakumfashe mbona. Wowe uri bose abantu uzashobora kurera umwana na gahunda zawe nzi zitajya ziguha umwanya. Nanjye icyo ndakibaza. Wowe nijoro utaha? Ubwo ubuyobozi bwabanje kureba ibyo byose? Ni ukuvuga se ko muhangayikiye umwana wanjye kumurusha? Oya gafara, ndumva ibyo tubwira gashingira bifite rwose. Ngo uyu mwana kuba twaramureza kiri agahinja nta cyatubuza kumuhangayikira. Cyane rwose. Noneho reka mpamagare nyirange yishime, ubaze niba ubuyobozi butaravuze ko bikwiye ko mpaga umwana. Naho mpamagare twa. Alo. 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 Alo, uraho neza nyirange? Muraho. Ese koko ngo ubuyobozi bwafashe icyemezo cyo guha gafarasi umwana? Ubwo duherutse batugira inama yo kuba gafarasi yamutwara akaba ari umurera kuko ari nawe ufite ubushobozi. None se gafara, kuki witiranye inama n'icyemezo kigomba gushyirwa mu bikorwa? Murabona Josiane atanze kumyitaba. Ariko se buriya arabona amaherezo azaba yaje. Ibyo Josiane akora byose abikora ku bwende kandi afite icyo agambiriye. Muri iyi minsi bwo rwose yaranyobeye neza neza. Iyo hari utero yazanye ikibazo cya Gashema ahita yiheza. Ahubwo se uko yari yemeye kuzahora abona atadukwepye. Iyo mpamvu nababwiraga ko byose yabikoze ku bwende rega. Ese Batamuri, ndakumva nyirangira. Wakoresheje telefone yawe tukareba ko wowe yakwitaba. Aha. Gusa yaranze kukwitaba akaba ari igihe yitaba nyiranje. Ko n'ubundi gahunda yari yatumye wazi neza ko turi kumwe. Ariko murabizi, reka nkoreshe nimero yanjye atazi turebe niba yitaba. Gerageza turebe. Ndumvise neza. Twageze Imana se akayitaba rwose. Tugitegereze twumve. Alo, Josia, amakuru yawe. Sira mu ndangururamajwi twumvishemo.
Allô. Allô. Nishema muvugana. Amakuru yawe Josia. Amakuru yanjye nari sanzwe zinga. Shema, numpe mwibarize ikibazo kimwe. Reka ngo umuntu wakwifuzaga muvugane. Nindo nyifuza. Josia, kuki watuziritse ku kazi? Unagize neka. Wibagiwe gahunda twari dufitanye se yo kuganira ku kibazo cya Gashema. Kamanya nabibone hari ibindi mugiyemo. Kuranyumvira batamuri. None se Josia. Ndakumva. Witeguye guhurira na Gafarasi mu rukiko ko numvise ngo agiye kuregera kurera umwana mbere yo kumwandikishaho moto zebyiri. Bakugika taza umwandikisha atagombye kumutwara akazi mu cungira. Iko Josia niba ati urumva ibyo byashoboka. Ese ko wemeye ko umwana ari uwayo mananiza ushyiraho nayi iki? Njye nta mananiza ashyiraho ariko ta. Uko niko njye numva bikwiye kugenda. None se Josia. Ndakumva ta. Nibura wakwemera ko Gafarasi agira impano atanga mu muryango byo kuguhesha icyubahiro nk'umuntu mwabyaranye, maze ukamuha umwana n'imiryango ihari? Ere, Gafarasi yajya guha impano umuryango yabyaranye n'umuryango wose. Nijye yayiha nta wundi. Jya umenya umuco ariko wa mukobwa we. Ese ubundi ta. Karame. Icyo gitekerezo cyazamera nyir'ubwite. Wowe subiza niba ubyemera gusa. Mureka twogere tuzamure ibirahure ku buzima bwacu. Twogere mwinywere ibintu biri washaka. Wewe kutazana bitasha. Uragira ngo abantu bagwe mu rugo rwanjye bishwe n'icyaha kandi ari mukeza kama. Nibaguhe nibaguhe. Gafara na mande vabyumve na John na Karimanzira. Nese n'abandi bose babyumve. Ibi ndabirwanyije. Ndanabirwanyije. Urwanyije bike se shasa buso. Nawe ko amashengo yawe nta uzayashobora. Bose n'abandi nibabivuge. Muremera ko Gafara sakomeza kuzana inzoga n'izambere tutarazirangiza. Musona vuba gusha kandi hene byiri nabagishe zitaraza kubereka kuba parato n'umuzishiga iryo yosha n'umba samso n'ubwiye yosha mubwiza ukuri rwose ikibazo cy'ubwishi bw'inzoga nyenzi cyo inzoga zitugomba icyubahiro izikomeze zize zikure mingo ubundi tutahe mu mabona zituje nta n'ubwo onge rusomi noneho nisubiyeho ku byo navuze ikibazo asigaranye gusa n'uko Gafarasi akomeje kutwicisha amatsiko ku munsi mukuru yagize none ariko nabwiye ko hari abashyitsi b'imena ntegereje sinzi niba ari ngombwa kome nama ntabwo iyo ujya utaragera byose ndakumva abashyitsi abarimo yuko dushyushye intoki zo kubaha amashyi karibaza njye rwose niyo mutabizi umunsi wabaye rwose hano kidawuze urahuze ugira umunsi mwiza Hello? Hello? Hey, Vita Shema? Mzizo? Hey,
aho bashitsi bakomeye uyo wese bageze hafi ngo tumenye uko tubyitwaramo twitegura kubakira. Karame. Nabashize hamwe akera kumbuto z'urukundo.